Ese wari uzi yuko wateka ubugari bw'imyumbati udakoresheje ifu ahubwo ukoresheje imyumbati mibisi? Hello, hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Nizere yuko mumeze neza, nanjye rero meze neza, ndashima Imana. Uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni, noneho ngiye kubatekera ubugari bw'imyumbati. Abantu benshi tumenyereye guteka ubugari bw'imyumbati nyine dukoresheje ifu y'imyumbati yumye, ariko noneho ubugari bw'uyu munsi ngiye kubereka. Nk'uko mubibona rero, ndimo ndatonora imyumbati. Iyi myumbati mubisi muri kubona ntonora niyo ngiye kubereka ukuntu wayitekamo ubugari, kandi ubugari buba bufite icyanga, ubugari bwiza, bwa bugari nyine buba busembyite ngo bukururuka, buba nyine bumatira, bumeze neza cyane rwose, buryoshye. Nawe uzabugerageze mu rugo uzabukunda. Noneho ikindi cyiza cy'ubu bugari bw'imyumbati mibisi, uburiye nyine ubugari bugifite intungamubiri zose. Ikindi ukoresha nyine imyumbati y'imiribwa, ntabwo ukoresha iriya myumbati bakoramo ubugari bita ni imitamisi. Imyumbati rero ndangije kuyitonora, namanjije ndayoza neza nk'uko mubibona. Noneho ngiye kugenda nyikata nkuremo tuno tuzi tw'imbere, two ndi budukuremo ntute, ubundi ngende nkata utwumbati dutoya. Ku bantu bashyashya kuri Rede TV show, ngewe nitwa Rede, nongeye kubaha ikaze. Niba uri kureba iyi video rero warakoze subscribe, ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe, please ndagusabye ikore kugira tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye. Ku bantu bashyashya rero hano kuri Rede TV show, nshisha amavideo atandukanye ariko yiganjemo aya guteka, aho mba mbereka uko wateka inteko zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye, buri kimwe cyose kijyanye n'igikoni ndahangaha ku bwanyu, ariko hagacaho n'amavideo y'amavlogs, amastories n'ibindi bigiye bitandukanye, ariko nyine video nyinshi muri zo ziba ari izo guteka. Abantu rero mukunda guteka, abantu mukunda ibintu by'igikoni, kwa kundi uba wibaza wenda uti nkeneye kumenya inteko nshyashya, abantu muhora mushaka kumenya inteko nshyashya, mushaka kwiga guteka, ndahangaha rero ku bwanyu. Mukore subscribe tujye tubana. Igikurikiyeho rero utu twumbati na kase dutoya ngiye kudushyira muri blender. Icyiza rero cyo kugenda ukata dutoya ni ukugira ngo nyine worohereze blender. Noneho rero ngiye gushyiramo amazi, aya mazi arakonje ntabwo ashyushye cyangwa se aba ari akaziyazi. Ushyiramo utuzi dukeya, wenda nyuma ndi bugende nongeramo gakeya bitewe n'ukuntu ndi kubona bigenda bimera. Icyo ukora nyine ugenda upima amazi, ntabwo ugenda urundamo amazi kugira ngo nubisya bitaza kuba nyine byabaye amazi cyane. Noneho rero ngiye kongeramo amazi ndayacisha hejuru, si ngombwa ko nyikupa, ndayashyiramo nyacishije hejuru. Amazi nyine ugenda wongeramo, nawe iyo uri kubisya nyine uba uri kureba ukuntu biri kugenda bimera, niba hakeneyemo andi mazi ugenda wongeramo buke buke bitewe n'ukuntu uri kubibona. Ushyiramo tuzi duke nyine, wirinda gusukamo amazi menshi nk'uko nababwiye kugira bitaza kuba byarekuranye cyane. Ntabwo bikuraho rero bitanoze, urareka bikanoga cyane bigasigara bimeze nk'agakoma.
Aha noneho ndabona byanoze rero ngiye kubisuka muri kano gasorori. Murabona rero ukuntu byabaye byanoze neza cyane pe. Murabona rero ukuntu bimeze biranoze kandi ntabwo birekuranye cyane kubera ntashyizemo amazi menshi. Noneho rero nshyize isafuriya ku muriro naretse amanzi arashyuha, noneho ya myumbati waseye ukayita uyisukamo. Ikiba gikurikiyeho rero ugenda ucishamo umwuko ariko ugenda uvanga, utangira usa nk'uvanga igikoma ariko uko umuriro nyine bigenda bishyuha bigenda cya gikoma cyegerana nyine bigenda bifata buretse muraza kubibona. Noneho rero ubu bugari bw'imyumbati mibisi bwo ntabwo bukura ku muriro ngo bushyire hasi, ariho ubucumbira ukomeza kubucumbira nyine ku muriro bwo urumva dushyira hasi kugira ngo wenda amafu yose ashiremo. Ubwo rero kubera nta mafu aba arimo bisaba ubugumishe ku muriro burinde bushya utigeze nyine uzimya umuriro cyangwa se ubuteruraho ngo ubucumbire hasi. Utangira uvanga ubona byoroshye ari nk'igikoma ariko nyine uko ubushyuhe bugenda bwiyongera niko noneho bwa bugari bugenda ubona ko buri no guhindura ibara buri kugenda nyine bufata y'amazi atakirimo nyine bugenda noneho ubu bugari nyabugari bwiza bufata. Reka mbabwire rero nanjye ntabwo nari nzi yuko ubugari bw'imyumbati mibisi nyine bubaho, numvaga butabaho nyine bitakunda nyine nkumva se wabusonga ute nyine atarifu ari imyumbati mibisi, ariko bibaho pe nkuko muri kubireba buretse nibuza gushya muri kureba ukuntu ndi kubigenza muri kubona ko buri kugenda bunahindura ibara wa mweru nyamweru cyane uvamo bujya gusa nka kake bibaho ndetse buba bumeze neza cyane rwose bufite icyanga, ariko nanjye mbere ntabwo nari nzi yuko nyine ubugari bw'imyumbati mibisi ushobora kubuteka bugakunda. Ubwo rero majije kumenya ko bubaho kandi bukunda buba bumeze neza nibwo navuze namwe rero reka nzabereke ukuntu wakora ubugari bw'imyumbati udakoresheje ifu ukoresheje imyumbati mibisi. Ngira ngo murabibona ahangaha ko bwatangiye kugenda bufata no ku mwuko noneho bwatangiye gufataho ahangaha nyine biba bugiye gutangira gushya ariko ubumaza hakanya ntabwo busonga ngo nibufata uyitukuraho wapi ubusonga kanya hahandi nyine uburishuwa neza ko bumeze neza bwahiye, ariko murabona nyine itandukaniro mbushyiramo bimeze nk'igikoma n'ubu ngubu murabona ko noneho ubu ngubu bwatangiye gufata. Noneho rero baba busaba imbaraga mu kubusonga kurusha ahubwo ubusanzwe dukoresha ifu kuko ubu ngubu nabonye buba bumatira cyane pe buba bumatira cyane kurusha uko umuntu asonga nyine ubwo yakoze akoresheje ifu.
Urabona ko rero uko ubutinzaho ni nako bugenda burushaho gufata. Murabona rero ukuntu bumeze bwatangiye gufata, nta mazi akirimo, burasa neza bwatangiye gufata, ariko nyine bisaba kubusonga akanya pe kugira nyine umekinga shuwa ko buhiye neza cyane. Ubugari rero bwahiye ngubu naboshyize ku isahani, murabona ukuntu bunasa neza. Niba rero utari uzi uko ushobora kwikorera ubugari mu myumbati mubisi, rwose birakunda, nawe uzabugerageze kandi uzabukunda. Mwakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi, tuzongere guhurira muri video itaha. Witeka akomeze kubarinda no kubagirira neza. Ndabakunda mwese. Ciao ciao.